arambwiye ngo arayifite afite byire ngo araza kumpamagara kabanza avugane na boss nyirayo noneho hanyuma mbwire nyine nibitarishyurwa kuko yambwiye ko azifite ari ebyiri hari yarimo arambwira ngo ni nziza ngo ibyumba binde na salon ya gusa iyo ngiyo ya bine ngo ifite icyumba biringaniye ngo ni ngo ni bitatu bitatu rero ni ifite salon nini izo mbi nkeneye kuzireba nka mbere zose bantu zirebe sibyo nawe nzo dukeneye urayizi aha wende iyo ukeneye ngewe se ko ningi yari inyuze Chiri none subundu mezote. Ya meze neza ndamahore cyane. Yabantu bakwaturireho ibintu bibi kenshi biragukurikira. Imana zabindinde basinge. Oya tuzabyara neza. Na meze 9 pafu. Cyagiye nyine urabona ko naraje ngewe musaba imbabazi Florence. Tegs kriza mu buryo bwose bushoboka. Ndamubwira ati mbabarira. Mba aranga. Ako se shereka nkubaza kandi umbwize ukuri mbara ntumbeye utambeshye fofo amusabye imbabazi ubikwiye ku mutima cyangwa umva rero kumugerageza use ibyo amafaranga wishyize ku ruhande ngabyumva rwose kwa bungawe nkora amafaranga menshi ariko kuba utekereza yuko ushaka kuzavirayo rimwe ukaza wubaka amazu ukora ama business atandukanye ntabwo bihuye n'umuryango wawe ntabwo ntaho bihuriye n'umuryango wawe waragiye wibagirwa umugore wawe wamusigende hano sekibi way n'izi cyo gukora nyindifuza ko wagaruka rwose nibyo bibazo byose ukabijyamo ukareba oya oya wiri ariko mubwire wowe rero ushyira amafaranga imbere wagiye ugiye mu kazi utubwira ko uzamara iminsi itatu none reba amezi abaye angahe umwaka ugiye gushira none se bizagenda bite reka njye ntacyo nabikoraho nanjye no kubirebesha amaso gusa none se ko ajya kwa muganga bakavuga ko igihe kitaragira kandi twebwe tubara tugasanga igihe cyararenze twakora iki amafaranga wishyize ku ruhande ngabyumva rwose kwa bungawe nkora amafaranga menshi ariko kuba utekereza yuko ushaka kuzavirayo rimwe ukaza wubaka amazu ukora ama business atandukanye ntabwo bihuye n'umuryango wawe ntabwo ntaho bihuriye n'umuryango wawe waragiye wibagirwa umugore wawe wamusigende hano umugore ukuri we amezi atatu arirenze waragiye uvuga ko uzamara iminsi itatu none se urajya wongeye nkora iki koko icyaba cyose nyine ngenda hari n'igishoboka cyose nagikora ariko nawe urakeneye kugerageza urebe ukuntu waza niyo wamara icyumweru kimwe wikurikira ifaranga uhembwa ngo utekereze wibagirwa abantu bose si byo sawa nta kibazo urakoze sawa sawa akazi keza Yalo ni byiza okay doctor nakwibutsa amakuru yawe doctor
Ya, ni meza nanjye meze neza nta kibazo. Oya nago nakoze uyu munsi nanjye nari ndi mu rugo. Bandi kwita kuri uyu mubyeyi wawe. Muna wagomba kumwita abantu bakuriwe nyine. Yano bavuga ngo uyu muntu ababaye hafi cyane ngo nyine ngo ngo nakabebe kaba kare gukora neza mu nda. Ya makuru ni meza nange meze neza. Kudasinzira. Umuntu usamara iminsi adasinzira gute? Je reka? Oya doctor, yo sije wapi iyo rwose wapi? Aho wakishe pe. Njya numva bavuga ngo message yawe ibyo nawe ishobora kuba yayo ibyo atari njye arigenewe iyo ngiyo. Oya kunkunda se oya. Ntago byakunda pe. No, come on reka guhatiriza. Yes, ndabyumva ariko ntago byakunda. Mfite undi nkunda kandi cyane. No, namaze guhitamo ntabwo byakunda pe. Oya pe, oya. Nukuri ntabwo byakunda. Nonese mbwiye ngo byakunda kandi bitashoboka. Iyo ikintu gishoboka ngenda cyemera. Iyo kitanshoboke rero mpakana mbere rugikubita. Oya, nago nakwizeza ibintu ntazashobora. No, come on, uri umuntu mukuru ndetse unasobanutse. Ikigari yuzuyemo abakobwa benshi kandi beza pe. Benshi cyane kundi ni ngo ni njye mwiza urimo oya. Urakoze no kubwiyanoza iyo motivation ye ariko ino ntabwo byakunda. Oya, ari byo nari ndimo. Urakoze kumvugisha ni ukuri cyane ndetse murakoze kubw'umwanya wanyu. Ya sawa kazi keza nyine. Urankunda. Ok, merci. Sawa munsi mwiza. Kazi keza. Takose Fofo. Ubundi umfata gute? Urantengushye cyane. Ntutengushye gute? Cyane, cyane. Urantengushye cyane. Kubi kubabaje so kuba nkaho wagira ngo baranakwishyuye. Ese Fofo reka nkubaze ikintu kimwe. Iyo ndeba ubona nturi hari aho mpuriye na bano bakobwa b'i Kigali cyangwa sinzi njye buba binyobeye. Mbanyobewe ahantu ndokrasa pe. Sinzi ukuntu mfata. Liza. Ntabwo ibi byose kuba mbikora uko ngufata nawe. Si uko ngufata nk'abakobwa. Liza. Dr. Gukunda. Kunkunda se kandi ubizi ko mfite uwo nkunda. No, kubera gukunda. Agufitiye urukundo. Wambaye uri kumukunda koko. Fofo, uzi? Nkigera hano nakonaga nk'umubyeyi mwiza. Sibyo, narakubahaga kandi nkanagukunda. N'ubu ndacyagukunda. Kandi cyane. Ariko ibintu ubu nkoreye biba bimbabaje pe. Serious. Kuba ndi kuguhuza n'umuntu mwiza ufite urukundo. Umva ibaze yakubonye umuntu ari kumva ngo ntagatsirya none se subize ko mfite uwo nkundana nawe kuwajitse koko ko urabona umusore mwiza kujya koko aragukunda bya nyabyo ugiye kwiruka inyuma murenzi koko uzi se murenzi nta kintu nawe ndi kubwira ko ntabwo ari kumuhanga ndimo ndagwitiramo ibintu byiza kandi byakugirira akamaro murenzi nta kinanwaye uziko nubwo ari ejo arimo gushaka kuntu yabona off ni minsi 3 kubera wowe kugira ngo aze mubonane muganire none ndebirarize ukuntu mubwiye no mbabara ubitekerezeho Fofo murenzi nta kinanwaye namukunze mbizi ko ari umukene sibyo narabibonaga ntabwo ibyinshi ari byo nshaka come on mbabarira pe na telefone akira mbabarira oya oya nange nago oya ako mbabara ugumye ubitekereze sibyo oya nukuri oya nge ndamubwira ko biza sha none Fofo wancanze kabisa ntabwo ariko byashoboka nawe arabizi nubwo abahatiriza rero hari ibintu biba bigoye biba bigoye gutoza kandi nabitangiye mbona ari ibintu bisanzwe ariko bigeze kure umukobwa
amuza bigitutu ngo dukore ubukwe ariko we mibare yiwe ya mbere ngo niyo mu murenge shakujya mu murenge ngo eh ibintu byo mu murenge niba abona nzamucika uko kora reba ka ntaga nyize ayo Tony reka nandi mubwire njyewe kuba atanyizeye nabwo ni ikibazo nubwo mwemerera nkamusekera ariko numva ibyo bintu nabyo nta gahunda kabisa taramenya nuko ameze utaramenya uko yitwara utaramenya imico ye ibaze none riracyano ndishyire ngishyize mu rugo twabanje mu mirenge bikazana ibibazo yego ndamukunda ariko nanone ibambiri ambiri isha nuko ko ikankubwire ibyo betavuga nibyo kai nawe urabizi twakoza amanyanga menshi twakoza amabi menshi sibyo nti nawe urabizi neza kugira ngo ara bose bamurwanije Nara bose bamwanga. Bakorwe ni isoni. Bakorwe ni kimwaro. Hitamo mu bintu. Swat. Mujyane mu murenge. Cyangwa se. Uce mu rusengero usezerane. Hitamo kimwe. Twakoze amanyanga menshi ariko nibura dupfe kugira ihengekero. Hitamo kimwe. Ariko rero John ibyo uvuze. Nabyo bifite gahunda. Kubera ko hari ukuntu mbitekereza nanjye nkabona tutagiye mu murenge ngo tudusezerane hazaza ibindi bibazo ashobora kutazigera nyizera kandi ashaka ko nyizera nk'uko namwigaruriye umutima nyuze mu buriganya bwo kumubeshya ngo ndasenga ngo ngirane nkeneye basi kubimwemeza kuri atazigera mvumbura yego ndumva ari byo rwose twa tugasezerana ntiyazigera abona ko nakinaga kuko ibintu nabitangiye njyewe shaka kwirira umwana nta yindi mibare oya njye nabitangira ibintu bisanzwe ariko noneho aho bigezesha nta imaze kumukunda byanyabyo byose bitangira gake gake bona ni imikino ari uko bigenda bibara mwana arahiye pe arahiye ukora hiye ariko nawe muhesha gakiyo niba amanyanga yose twakoze nibura uzamiragize nabari abantu bose uyabibagize oya nibyo nabanzi bamaze kuba benshi ndashaka guhashya abanzi iriya mbone ngo ni sempa nyemeze mama Joanna nuko karaga kobwa nako bagiye mu matwi kamaze kurakara nako ni gashaka kazabimenye hakuzi uzigaraga kobwa ngo simbe eh hageze gatese kandi kose muravuga na ubwo awe ibyo uvuga ntabyo zisimbi yagiye mu matwi baba mugiye mu matwi ba mama Joanna cyake kigora ari kubundi wazagiteza amahembe oya uretse buretse bya mahembe uretse wowe bandushire umwana umushishe mu murenge nimba rwo wahisemo ntabwo mbizi Oya baramunteje uriya mukobwa yagiye mu matwi ya Bete amubwira ko nywe inzoga amubwira ko ndi mubi bamugiye mu cyangwa barureri n'uko kurya vumenya ko nywe inzoga ubusubwo umuntu usenga koko namujyanye mu gakiza ubwo nk'ubwo amenye ko nywe inzoga ubwo byagenda ari bamugiye mu matwi cyangwa barureri kuri cyo ugomba gukora ntabwo abuza abantu kuvuga ya cyabikoze abuza abantu gukora cyabikoze kuri byawe ugomba gukora kandi ukabikora mu gihe ugomba kubikorera sibyo ni ubwo bugabo none ye gushyiramo imbaraga zose uriya mwana ubundi se bisaba iki aha ni ibyo bisaba muri iyi minsi ibintu byaroroshye ushake gushoboza tayari ayo ubushobozi bwo nawe wanshyigikira nawe wanshyigikira uretse ko nta nubwo ndi hasi cyane ibyo bintu icyo nanga namakwe ngewe buriya icyo ngiye gukora imirenge yo zayijyamo ubukwe bwo urabona nta nubwo ari ngombwa ni ibintu bitwara amafaranga menshi eh inzu kwibana ntabwo ari ibintu bikaze ibikoresho byo mu nzu bifite Icyo nanga na makwe amakwe we abagore urabizi imibare yabo na makwe kandi simbishaka ndo isomo mu murenge nta kibazo nuko buburetse ariko nibura naho muhesha cyubahiro mujyane ariko nyine ibyo kintu cy'ubukwe cyo mubaze kunsezeranya ko ntazabijyamo ko bitwara amafaranga menshi nuko bureke ya muzaza nk'abajama mbagurira akantu nze tunasinde birangire ubu nize munsi ubuka zisubiraho ibyo bintu binkorera nebyo Acyo cyorashye buranyemeje kabisa ngiye kubikora ngiye mu byukuri nabitangiye numva ibyanjye aho binagezeho binambangamiye ntago binyoroheye kugira ngo murye kumurya ntago byoroshye none se kurira uragira ngo nkore iki koko narabikubwiye ariko ibi byose biri kukubaho William ntagazagaruka William reguri yase umugabo wo kugira icyizere yaragutaye nyine yakire ariko fofo waretse basi tugashaka umuntu gusengera tugakemura ikibazo cyiyonda oya nta bapfumu pe nta bapfumu umupfumu yaba yarakuroze
ariko kukikekera abantu kukikekera abantu eh none sumva nkubwire fufu basi waciye bugufi ukinginga PC niba umva yo barabikoranye na PC na ukitwara neza PC kwa muteri muwe kubujyo bashaka gukuziturinda niba ari bo bayiziritse niba ari kubyumva Okay. Nje uriya mupfumu nta kintu nziranyeho nawe muheruka igihe mwari kwa Paul, sibyo? Niba ushaka nashaka haba nkamuvugisha nta kibazo. Cyangwa tubinyuze kuri Deo, si inshuti ya Deo se? Oya William werekana na William ntazagaruka William aragutaye ni kuri iyi. SEKIBI way, what I'm a mochi. Narimba yonuje, no muryango wanje. Narubahwaga, umuryango wanje. Warashe, uransenya, urandimbuye. Bakunzi ba filime nyarwanda noneho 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 uyu munsi nagahebuzo tubazane filime yitwa Papa wanje ni filime nshyashya ifuga ku mukobwa uryamana na se ariko atazi yuko ari umubyeyi we byagenze gute Maria akiri muto yari indayaza gura n'umugabo witwa Jimmy amutera indara mwihakana avuga yuko umwana atarube rwose adashaka no kumubona amaze gukura nyina yifuza yuko umwana yahura na se kugira ngo atazamukora ibyamfura mbi ariko se arabyanga mbikwiye inshuro nyinshi umwana simshaka kumubona rwose ntazagira ngo agira rimwe nashaka no kumufasha we mbabarira Maria kuri cyane ni filme iri guca kuri December TV bisanzwe buwa mbere mu kuyireba kuko episode ya mbere aka kanya tuvugana Ya hajeze. Uze. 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 Uze.